Reka ngusuhuze shuti mukunzi wa Mura TV dukurikiye 5 kuri 5 uri mu mujyi wa Kigali mu majyaruguru amajyepfo uburengerazuba uburasirazuba aho wabuherereye hose nkwifuriza kugubwa neza no gusoza umwaka neza mu mahoro Imana izabane nawe muri byose. Perezida w'u Rwanda Paul Kagame yageneye ubutumwa ingabo z'u Rwanda ndetse n'abandi bagize inzego z'umutekano abashimira rero uruhare bagize mu gukorera igihugu ndetse rero anasaba gukomeza kuba maso. Ni mu butumwa rero busoza umwaka wa 2024 Perezida Kagame yaje kuba agenera abagize inzego z'umutekano kuri uyu wa mbere tariki 30 Ukuboza. Muri ubutumwa rero yagize ati ba ofisiye abagore n'abagabo mu ngabo no mu nzego z'umutekano amugero dusoza uyu umwaka ndagira ngo fate uyu mwanya shimire cyane umusanzu wanyu mu gukorera igihugu cyacu. Umuhati wanyu imyitwarire myiza n'ubunyamwuga byakomeje gushimangira indangagaciro n'umutekano by'igihugu cyacu no mu bihe bigoye haba rero mu gihugu ndetse no mu rwego mpuzamahanga. Uyu mwaka rero wasuzumye ukwigira kwacu mu buryo bwinshi ariko rero ibikorwa byacu byatumye rero u Rwanda rukomeza kuba igitekerezo cyangwa icyitegererezo cy'amahoro umutekano n'iterambere mu karere ndetse no hanze yako. Yakomeje rero agira ati muri uyu mwaka twizihije amateka y'ingenzi ku gihugu cyacu imyaka 30 yo kwibohora n'imyaka 20 tumaze tugira uruhare mu bikorwa by'amahoro by'umuryango w'abibumbye. Ibi bikorwa rero birebana n'umuhati wacu wo kubaka u Rwanda n'amahoro n'iterambere tunatanga rero umusanzu mu mutekano w'isi yose. Uruhare rero mufite mu gukomeza guteza imbere inyungu z'igihugu no guharanira umutekano n'imibereho myiza y'abaturage n'ingirakamaro cyane. Mwagaragaje kandi indangagaciro z'abanyarwanda gukorera hamwe imyitwarire myiza no guhanga udushya mu guhangana n'impinduka mu biteza umutekano muke. Yakomeje rero ashishikariza ingabo z'u Rwanda n'inzego z'umutekano gukomeza rero guharanira kuba inyangamugayo ndetse anasaba gukomeza kuba maso. Aho yagize ati mu gihe rero twinjira mu mwaka mushya ndabashishikariza gukomeza guharanira gukurikiza amahame y'ubunyangamugayo n'umutimanama biranga inzego zacu z'umutekano. Dukomeza rero kuba maso kandi twiteguye guhangana n'ibibazo by'umutekano bigenda bihinduka. Twiyemeza rero uneke twiyemeze gukomeza kugera ku ntego yacu yo kugira u Rwanda rutekanye ruteye imbere kandi rwuzuye ubumwe. Umukuru w'igihugu rero yanijeje ababuze ababo abaguye mu kazi kuzakomeza kubaba hafi. Ati mu miryango iri mu gahinda no kubura ababo bagiye bagenda bagwa mu kazi ndabashimira igitambo batanze kandi rero mbizeza ko tuzakomeza kubaba hafi. Perezida Kagame rero yabifurije iminsi mikuru myiza aho yagize ati mu izina ry'abanyarwanda guverinoma n'umuryango wanjye bwite mbifurije rero mwebwe n'imiryango yanyu iminsi mikuru myiza n'umwaka mushya muhire mukomeze gukorera igihugu cyacu mu cyubahiro ubwitange bwanyu ubuhore rero ubwubahwa kandi rero ubugenerwe agaciro kabwo. Ndabashimira rero kubw'umurimo wanyu udasanzwe. Ati ndabashimira cyane rwose kubw'umurimo wanyu udasanzwe. N'iri jambo rero perezida yaje kuba ageza ku nzego z'umutekano zigiye zitandukanye hanyuma rero anabifuriza gusoza umwaka neza baba abanyarwanda ndetse n'abandi bantu bose bakunda u Rwanda. Yabifurije umwaka mushya muhire. Reka dusaba Imana rero izabane n'ubuyobozi bwacu izaturindire umutekano izafatikanye n'ingabo kurinda umutekano hanyuma rero iturindire umusaza rwose perezida nyakubahwa perezida Paul Kagame. Imana izabane nawe mu kazi ke kandi n'abanyarwanda muri
rusange tubifurije ishya n'ihirwe, Uwiteka azabane natwe muri byose tuzagere ku nzozi zacu twifuza. Reka rero rarikire kuza kumva indirimbo yitwa Happy New Year, umwaka mushya, iri hano kuri no YouTube channel. Andika Happy New Year, umwaka mushya by Mula Studio, uraza guhita uyibona. Ni indirimbo rero twabakoreye kugira ngo tubifurize umwaka mushya muhire. Ndaza gupininga, ndaza gushyira link yayo muri comment kuburyo ushaka kuba wayibona ugakomeza gusoza umwaka wibyinira umeze neza. Reka rero mbifuriza gukomeza kugubwa neza, kandi subscribe batarayikora, dukomeze kubana mu biganiro byacu by'ubutaha. Je mwumvaga rero nk'ibisanzwe, ni wa muntu wanyu ni Gift Mura, ndabakunda cyane. Ciao ciao.